Amakipe yombi birangiranganyije ibitego bibiri kuri bibiri. Ni umukino mu by'ukuri Rayon Sports yatsindaga Amagaju yishyura itsinda yishyura birangira mu minota ya nyuma Iragire Said ashyizemo igitego cyo kunganya mu gihe n'Amagaju yari yabonye umutuku wa kapiteni Narcisse. Nka IG Sports twaganiriye n'abafana bavuga yuko babona umutoza Robertinho yagize atagize amahitamo meza mu misimburize ye cyane ko byabagoye abandi ba gatatu turacyafite n'ikibazo cy'umwataka urebye muri rusange nibyo bagiye bagarukaho gusa icyo wamenya nuko navuga ko ibintu bitangiye gukomera n'ugufatira hafi nyabuna kubera ko nk'ikipe ya Rayon Sports mu mikino ibiri itangira iyi championnat igize amanota abiri ubwo nta biri kurane kandi umukino utaha journée ya gatatu no gukina n'ikipe ya APR FC byumvikana ko rero ishobora gutsindwa ikaba yagira nk'amanota yagira nko kuri juno ya gatatu rwose n'amanota atatu izi ese birafira he ibyo byose nibyo umutoza Robertinho nawe n'abatoza ba Rayon Sports basubije ndetse yewe n'umutoza Amarsi Bamagaju nabo batuganirije batubwira uko uyu mukino wari umeze ariko na Robertinho agarukaho kucyangiye iyi kipe n'igituma itsinzi iyi mikino ibaye ibiri ya championnat ekipe ya Rayon Sports itarabasha kubona amanota atatu. Nyuma yo kugaruka mu Rwanda ufashije ikipe y'Amagaju kubona inota rimwe rikomeye imbere ya Rayon Sports mufite n'umutuku konsigne zarize muri iyi match ariko by'umwihariko muri minota ya kabiri konsigne ni yayindi nyine umutoza yatubwiye ngo mu gihe match itararangira tugomba gukomeza nubwo twabonye umutuku na ahubwo byaduhaye imbaraga kongereza imbaraga cyane kugira turabe ko twakwishyura icyo gitego bari badutsinze nubwo twari turi bake. Hanyuma umukino game plan mwayipanze gute muri rusange? Ubundi twari dushaka amanota atatu nubwo atakunze ariko n'iginota rimwe turarishimira Imana ariko intego na gahunda twari dufite yari gutsinda match tukabona amanota atatu. Sayi uri umwe mu bakinnyi bakuru bamaze igihe muri championnat y'u Rwanda ndetse n'ahandi Rayon Sports ni ekipe wasobanura gute muhuye kuri journée ya kabiri ariko se nkaho ugerageje kwisobanura nk'umuntu z'umupira wavuga ko Rayon Sports ari ikipe imeze ite ikomeye côté Febreza yo nizihe ari naryo banga bina mwaba mwakoresheje ubundi twebwe novuga Rayon Sports ni ikipe ikomeye icyambere kwanze umutoza agomba adushira mu nuko twakubaha amakipe yose duhuye na sina Rayon Sports yo gusa amakipe yose tugomba kuyafata ko ari amakipe akomeye na mpamvu yo kunegereza ngo iyi kipe ni into ikipe ni nkuru ikipe yose dukinye dutsinze tubona amanota atatu rero niyo mpamvu umutoza twinjizamo akatubwira ko imatch yari yo yose tugomba kwifata nka finale niyo mpamvu mwabonye twabonye umutuku ariko nabwo twacitse intege twakomeje dushaka itsinzi ngira mwabibonye inota rimwe n'igimana yari yadupangiye turayishima utsinze igitego tubona wiyesikiza ku bafana ba Rayon Sports nk'ikipe wanyuzemo gutsinda Rayon Sports noneho muri iki gihe match muri iminota ya nyuma byari bimeze bite Rayon Sports ni ekipe nahozemo niyo mpamvu natsabatsinze nkabasaba imbabazi iriya ni geste ya fair play umupira ntabwo ari intambara kuba narayivuyemo ntibivuze ko ntazayigarukamo ni fair play nshobora kugenda nkayigarukamo ndacyari muri game byose birashoboka. Mbere na mbere mbanje gushimira abakinnyi nkashimira na staff ugerageje urebye imikinire ya Rayon Sports irakina ariko ikintu turi kuzira ni kimwe ni ukuvuga ngo imikinire y'abadefanseri n'abakinnyi bari gukina umukino batarekura baro bari gukinira inyuma cyane kuruta uko bazamura imipira ni ukuvuga ngo imipira yose bafashe barashaka kurasa imbere iriya mikino ine rero ntaho yatugeza bashyire baro hasi umutoza n'utuntu duke yakosora ubundi tugatsinda. Dukeneye umwataka kandi umutoza gusimbuza neza asimbuza nabi kandi dukeneye umwataka bagaye ko buriya ari kujyamo mbere yahawe iminota mike ya kane n'umwataka uri gukina muri bano bana bose n'Amagaju n'abana uko nabibonye kandi bagaye ko nawe n'umwana kandi barusha imbaraga kandi yarafite fizike zirenze izuriya mwataka uriya mukongomani wagiyemo ntabwo yarafite imbaraga zo kwirukanka nicyo kintu turi kuzira umwataka tukazana no gusimbuza nabi hanyuma musasa amanota abiri kurane match itaha APR FC ni ikibazo turamutse dukubiswe byaba ari ikibazo tugira amahirwe APR kubitwa ejo izaza ifite ikibazo aga hari ikipe ejo
ari ikipe ejo izaza tugakina na hanga tugakina champion karaga cyacuru ejo kazaza hanga kibazo no mutoza mutoza ni wapanze ikipe na ntago kibazo ari abakina gute abantu harabo wabonaga yagombaga gushyira matashizemo harawe yakuye amataka gombye gukuramo ntago wagakombye gukuramo umburengo ziko babonye kufura kandi umburengo yakagombye kudevirura mupira bitewe no kosteri mugoni mugufi ubwo rero ikosa ni umutozo arikoze kabiri yabonye ko Fisto ku 10 hamunaniye yagomba kumukuramo hakiri kare kuko ibitego byose dutsinzwe biturutse kuri Fisto na makosa ya Fisto ubwo rero nago twarenganya abakinnyi ikosa ni ryo mutozo hanyuma imikino ibiri itangira shampiyona amanota abiri kuri ane match ikurikira ni mukeba APRFC iyi kipe yawe urayisobanura ute ugerageje kuri analyse urabona ari equipe imeze ite bo equipe ni nziza nago twacika intege champion haracyari kare icyo nzi cyo match yo retour match ya gatatu ya APR tuzayitsinda umutoza napanga equipe nago dufite abakinnyi babi abakinnyi ni beza ikibazo ni mipangire y'umutoza kabiri ndimbogamizi tugira ni imbogamizi y'abanyamahanga urabona abanyamahanga batandatu ni itegeko ryatugonze kandi ritugonga twaragize abanyamahanga benshi ariko nta kundi tugomba gukina ko ntagari twe twenyine dufite abanyamahanga gusa umutoza nahagarika ikipe neza napanga ikipe neza match ya gatatu tuzayitsinda